itariki 31 mana yanjye no sinzi ko nababwira kuba Kristo bahandu ndetse n'abadasengera hano njya mbona itariki 31 hari nabantu bavuga ati itariki 31 nigera nzajya kuri women cyose kuri nobo kujya kumva ikimana yabwiye aposto for the next level ikintu nabwira abantu we want to cross over without carry over ntabwo dushaka kwambuka dufite ibintu bituremereye ntabwo dushaka kwambuka dufite ibintu bishaje ibintu bitandukanye turashaka kwambuka turuhutse rero ni muri urwo rwego kubera kwa kwaguka bundi dufite ahantu dusengera mu burabizi ko ari heza sare iwacu ni nziza pe no mu buzima bwa buri munsi turahakunda hari ukuntu rero twe twagiye dukominika n'abantu tubabwira duti kuko aho twagomba gukora le 31 kuri muri auditorium ya convention mu byukuri twe twasanze tuvuga duti hari izindi programs zihari byatugora tubwiye abantu amasaha bikaba exige ibintu byinshi ariko amakuru meza mbafitiye nuko ibyashoboraga gutuma tutisanzura cyangwa se tutabasha kugira amasaha tuhagera nkuko bikwiriye bimeze neza tuzahurira kuri convention center Wow. Muri auditorium iri ya men twakoremo all women together. Amen. Yeah, ni auditorium nini. Umuntu wese hari abantu bajya batuba telefona hano iyo turi bujye muri convention muri ya auditorium bakabaza ngo tuzishura ngahe. Njya mbyumva babibaza ngo ariko ngo nituza tuzishura ngahe ntacyo kwishura ni mu nzu y'Imana. Uretse ko twahinduye gusaho duhurira kugira ngo abantu bisanzure. N'umuntu uzanye imodoka ye mu gicuku nijoro ayiparika ahantu yumva hari safe turareba cyane kuri security y'abantu. Yesu ashimwe ikaze kubakurikiye ikiganiro cyangwa se live talk kuri YouTube ya Women Foundation Ministries tubaha ikaze iyo tugeze muri aya matariki umuntu yibaza byinshi kuba turimo gusoza umwaka turebye ibintu byinshi byagiye bitambuka ibyadusize ibyo twishimiye wenda ibitaradushimishije cyane ariko byose hamwe bifatanyiriza kugira ngo tuzane ishimwe imbere y'Imana kuko hari benshi bifuje gusoza uyu mwaka ariko bakaba batagezeho twagize amahirwe adasanzwe ko turi kumwe n'umushumba wacu cyangwa se Vision Bearer wa Women Foundation Ministries tukaba tugira ngo tumubaze Apostle uratangira udusengera kubwo ikiganiro tugiye kugira ariko none ukomeze utubwira ibintu bishobora kuba byarakunejeje uyu mwaka kugeza muri kuno kwezi tugeze kuvana mu kwambire kugeza muri kuno kwezi tubwe nibiki wishimira nibiki byagukozeho cyane nibiki wasangiza abantu wenda byatambutse batabizi muri rusange cyangwa muri rusange ariko cyane cyane muri Women Foundation Ministries murakoze oh imana ibahe umugisha umwaka mwiza mwese muhire turiteguye kwinjirana muri 2023 kandi dufite umunezero mwinshi reka dufate akakanya dusenge hanyuma nsubize ibyo bavandimwe bambajije kandi ndishimye kubana namwe mwese data mu izina rya Yesu ntabarije ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro turasaba kugira ngo mwami wongere utugendere muri iki kiganiro nta munsi tubifata nk'ibisanzwe tuba tuganiriza abantu waremye kandi ufite icyo wabaremeye tuba dusaba rero kugira ngo mwami ubane natwe cyane kugira ngo ibyo tubaha bigire umumaro kandi wigiye cyanone ndetse n'igiye kizaza urakoze rero kuri byose urakoze kuguye mugoroba abamwe namanywa abandi nijoro ariko reka twese dusugwe n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu amen turi kumwe na Pasi turi kumwe na Liz kandi ndizeye ko mumeze neza muri amahoro turamahoro okay nabandi ndibaza ko muri amahoro aho muri bari bambajije ikintu kivuga ngo ibintu byanejeje umutima wanjye cyangwa se byanejeje mu murimo ndumva kuko ari kuri jyewe hari umuryango hari ubuzima busanzwe ni byinshi cyane ariko reka mfocusinge kuri Women Foundation Ministries ndetse na Noble Family Church cyangwa se umurimo Imana yampaye kuyobora mu by'ukuri umwaka wa 2022 ni umwaka udasanzwe nanatangiye kubyumva tujya kuwinjiramo turi mu kwezi kwa 12 twari mu minsi 12 twita tujya dukora dutangiye ukwezi kwa 12 hari muri 21 December du 1er au 12 December twagize crossover iminsi 12 hanyuma tuyirangije dukora anointing service igikorwa cyo gusiga amavuta tumaze no gusenga no kwiyiriza ikintu nabonye kuri iyo tariki turangiza hari tariki 12
z'ukwezi kwa 12 2021 narabyumvise muri gi ku mwaka tugiye kwinjiramwo ari umwaka udasanzwe ndabyumva cyane ariko ubu byumva ariko ndabyumva muri gi numva ko ari umwaka wo gukanguka ku giti cyanjye na buri wese numva hari ikintu kimeze nkaho cya rutine kimenyerewe umuntu akavuga ati abantu barangushije ari umurokore ibintu byarananiye nasubiye inyuma during COVID-19 hari abantu bagize revival ariko hari nabandi basengaga basubiye inyuma muri COVID-19 twabonye urukungu n'amasaka bimaze igihe byarakuranye ariko hariho ku expose nubwo COVID atari nziza ariko yexpose abantu abo bari bari bu ariko tugeze muri iyo tariki muri December numva ku mwaka wa 2022 ari umwaka tugomba gutoza abantu ni nko kufata umwana ukamutoza kuba dependent cyose no kuba independent akadependa ku mana ariko nawe akaba free akabasha kuba umuntu nta kintu kinezeza umubyeyi nko kubona umwana atambuka wenyine yirisha wenyine abaho wenyine akabasha gusurviving rero COVID-19 yampaye ikintu kivuga ngo se insengero zikinze ese tuzi gute ibindi biza bizaza uko ibintu bimeze niki nabasha kuba natanga ku bantu nyoboye ariko kizabasha kubafasha nduva natinza hari bishobora kuzafasha abo bantu kugira ngo bazabe bashobora kuba bakwirisha umukristo ugiye gukora muri UN atari hafi azabyitwaramo gute ese umukristo uri no mu ntambara yabasha guhagara gute pasteur adahari muri ubwo buryo bwose hanyuma umwuka wera nibwo numvise kabisa ni mu masengesho numva ko mpawe theme ya personal awakening ikintu cyantangaje ibintu byanejeje cyane nkuko umwaka utangira muri noble no muri women dutangira n'imisi 21 byatangiye kuva muri 2007 kugeza ubu ariko niba hari ikintu kinezeze nanjye uri kwigisha muri 2021 ariko niwo mwanya uba wumva uri gusharinga vision cyangwa se igitekerezo cy'umwaka ku bantu imisi 2021 rero ikintu cyanejeje nuko twavanyeho hariho registration umwaka ushize ariko tuvanaho registration turavuga ngo ufite inyota abari buzakare ntabwo turi bwandike ntabwo turi gukora registration ariko ufite inyota azekare hari ikintu rero cyantangaje nuko bana abantu buzuye doreho ugasanga ari nk'umuntu umenyereye ko bahagira samo ya sambira agasanga huzuye agasanga ari nk'akagozi kari ku muhanda huzuye icyo kintu cyarandenze nabonye inyota okay yari sanswe ihari ariko nabonye inyota kuba Kristo ku yindi level ya nabonye gukura gufatitse nabonye abantu baterana PS tararirimba ukabona umuntu ari hari inginga ukabona umuntu yaje agumye muri parking ategeje ku isaha yo guterana igero uyu mwaka ni wo mwaka nabonye abakristo bubaha isaha yo guterana hari ukuntu abantu bajyaga baba mu rugo akavuga ngo ndaza kubagira worship rangiye sinzi ko mubizi mu mateka yashize worship ikaririmba ikagirenza kugira ngo abantu babe bazi ariko ibyo ntabyo nigeze mbibona sinigeze mbibona muri uyu mwaka icyo kintu cyaranejeje cyane ni ibintu byinshi byanejeje ariko kubona abantu benshi baza guterana nahise mvuga ngo wawe nubwo atari bya Azusa Street ya revival yabaye ariko kwavuga uti niba bishoboka gutya bagafotora mu muhanda abantu buzuye bafite inyota binyereka ko nabiriya bizaba icyo kintu cyaranyubatse cyane murakoze apostle Women Foundation Ministries mu 2022 habaye ibikorwa byinshi bimwe bisanzwe ibindi byari bishyashya nk'umuntu utaragize umugisha wo kuhaba mushobora kuduha nk'ifoto muri makeya y'uburyo uriya mwaka wari umeze uriya mwaka n'uyu nyine yego ukuntu wari umeze mana sinzi ko navuga habayeho gukura habayeho gukura ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu ahamagara abigishwa be kubana nawe noneho akabatuma twitaye ku kintu cyo kuvuga ngo ni gute twabana n'Imana uyu mwaka twabonye growth iri spiritual twabonye ibiterane bidasanzwe harimo all women together yari nziza ariko yari professional yari spiritual yarakuze abantu bari bamaze imyaka 2 badahura muri women together kuyibona kandi uyu mwaka kuri ruya rwego ni ibintu byanejeje umutima wanjye ikindi twagiye Dubai muri sisters forever retreat iba mu kwezi kwa gatatu y'abadamu n'abakobwa kubona abantu bava muri diaspora abandi bava hano mu Rwanda i Burundi mutarahura ariko akumva ko aje guhura na bene data
ukemera kuza ukishura ukaza ukabahantu uje kubana nabandi byankozeho cyane cyane ya murakoze cyane aposo mu bikorwa muvuze harimo byinshi byinshi bisanzwe biba ari kumwe uko muvuze twagiye natwe wenda tuba tureba dukurikirana ibyo mutubirimo gukora tubona ibintu byose byaragiye ku rwego rundi ariko turo anako ijambo ry'Imana rivuga ngo mu mana mu by'Imana tuva mu bwiza tujya mu bundi ntago gusa hari akantu ntago wenda nari ngifite ntuza ntabwo nashoye kubona ukuntu usobanura ku bintu bimwe byabaye muri uyu mwaka ntago nshobora kureka kutavuga ko habaye na connect conference isanzwe itabaho murabizi ko mu busanzwe dufite ibikorwa dukora hano mu Rwanda ariko muri diaspora nubwo njya kuvuga ubutumwa mu matorero ahantu hatandukanye ariko nibwo twari dukoze n'igikorwa cya Women Foundation Ministries cy'abadamu n'abantu batandukanye habaye umunsi w'abadamu n'abakobwa bari umunsi wa bose connect conference yahereye muri North America nayo yari growth n'ikintu cyari gishimishe cyane muri uyu mwaka ni byinshi byabaye ariko ibyo ni ibintu nagiye mbona byagiye bimarka uyu mwaka amen murakoze nkuko murimo kubivuga ndetse nkuko pasi abitangiye akubaza ko uyu mwaka waranzwe n'ibikorwa bitangaje kandi murabihamije aposo twumva dufite amatsiko menshi ku mwaka tugiye kwinjiramo hari ibikorwa byamaze gutangira nk'icyo cyusoreje uvuze connect conference ese should we expect dukomeze tugira amatsiko yo kumva ko hari ibindi birimo kuvuka hari iby'Imana yamaze kukubwira cyangwa no gukomeza twaguka mu byo mubiriho mwaduha umutuma ramatsiko dufite ku mwaka tugiye kwinjiramo ikintu cya mbere ntabwo hano twe dukora ibintu just kugira ngo dukomeze dukore ibintu binini ni kimwe muri values ziri hano ni ibintu nahisemo sishobora gukora ibintu just kugira ngo mbikore abantu babone ko biri gukura ahubwo gusa iby'Imana ivuze Imana itaravuga dukomeza tugakora ibyo twakoraga biri mu maprogramme asanzwe ntabwo ari bike ariko byiza ariko turashimira Imana ko sitwe twabihawe rero yabiduhaye iracyavuga amen iracyavuga kandi dufite kwaguka dufite of course na plan y'ibihari n'uburyo byakomeza kwaguka ubwo bikaba sustained nibaza ko turo turava mu kintu cyo kumva ko hari activity hari event ahubwo ni gute twagira ibintu biri sustainable ese abantu turo turasanga tukababwiriza bakishima bagahura bakanezerwa ariko ejo niki cyatuma bira bintu bakiye bihoraho ni kimwe mu bintu dufitemo umwaka utaha ni discipleship mu buryo bushoye imizi bibiliya ivuga hariya mu byakozwe n'umwe gatandatu ku murongo wa mbere ngo abigishwa bariyongera ntabwo bavuga ngo abayoboke bariyongere hago hiyongereye abigishwa noneho abamaze kwiyongera biba byiza kuruta parce que iyo umurimo wiyongeremo abigishwa urakura kandi ugashora imizi babigishwa nibo bagenda muri great commission bati tugenda muhindure mugende muhindura abantu mubahindure kuba bigishwa mubabatize mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo numva ko rero ikintu dushaka gukora nuko tugomba kugenda turi equipe tukagenda tugahindura bibiliya ivuga ngo mugende muhindure uvuga ngo twe tugomba guhindura nubwo ari Kristo muri twe ariko aradutuma kujya guhindura kugira ngo duhindure rero nuko tugomba kuba dufite turi rooted hari ibintu bihagije dufite rero turiteguye uyu mwaka twagiye turiteguye kuba global turiteguye kuba global family Amen. Kandi turiteguye cyane we are ready ntabwo ari ibintu tugiye guhimba hari abakristo abo twabyaye mu kwizera bahagaze hirya no hino ku isi turiteguye not kujya gufungura madini ahubwo kujya gutuma umubiri wa Kristo ubasha gukomera yeah akoze cyane aposo murakoze tugitekereza kuri uyu mwaka wa personal awakening uko aposo yabivuze turi no kugana ku musozo njye navuga ngo uriya mwaka kubera ko ndumva warangiye ariko nanone we are very expectant nkuko Pastor Liz yarabivuze ku itariki 31 hari crossover we are also looking forward ku byo muduteguriye ku byo ministere iteguriye abantu mwaduhaho gatoya ku ishusho y'icyo twa expecting ku itariki 31 turangiza uyu mwaka ariko tuninjira mu wundi mwaka itariki 31 mana yanjye no sinzi ko nababwira kuba Kristo bahandu ndetse n'abadasengera hano njye mbona itariki 31 hari n'abantu bavuga ati itariki 31 nigera
nzajya kuri women cyose kuri nobo kujya kumva iki Imana yabwiye apostle for the next level. Ikintu nabwira abantu, we want to cross over without carry over. Ntabwo dushaka kwambuka dufite ibintu bituremereye. Ntabwo dushaka kwambuka dufite ibintu bishaje, ibintu bitandukanye, turashaka kwambuka turuhutse. Rero ni muri urwo rwego kubera kwa kwaguka bundi dufite ahantu dusengera mu burabizi ko ari heza. Sare iwacu ni nziza pe. No mu buzima bwa buri munsi turahakunda. Hari ukuntu rero twe twagiye dukominika n'abantu tubabwira duti kuko aho twagomba gukora le 31 kuri muri auditorium ya convention mu byukuri twa twasanze tuvuga duti hari izindi programs ihari byatugora tubwiye abantu amasaha bikabegzije ibintu byinshi ariko amakuru meza mbafitiye nuko ibyashoboraga gutuma tutisanzura cyangwa se tutabasha kugira amasaha tuhagera nkuko bikwiriye bimeze neza tuzahurira kuri convention center. Wow. Muri auditorium iri ya men twakoremwe all women together. Amen. Yeah, ni auditorium nini. Umuntu wese hari abantu bajya batuba telefona hano iyo turi bujye muri convention muri ya auditorium bakabaza ngo tuzishura ngahe njya mbyumva babibaza ngo ariko muri tuza tuzishura ngahe ntacyo kwishura ni mu nzu y'Imana uretse ko twahinduye gusaho duhurira kugira ngo abantu bisanzure n'umuntu uzanye imodoka ye mu gicuku nijoro ayiparika ahantu yumva hari safe turareba cyane kuri security y'abantu aha parika amasaha zira aho yicara yisanzuye murabizi ko umwaka urangira hari n'igihe no mu mihanda haba ari nk'abantu batandukanye basinze bon je m'excuse de le dire ariko hari ahantu wicara ukavuga uti sindi buhure n'umuntu ntera icupa sibyo rero ni muri ubwo buryo twashatse ikintu gishobora gutuma abantu bakwira kuko ari benshi sale duhuriramo tugira members ba online tukagira n'inshuti zacu tudasengana zizifuza kuza kurangiza umwaka natwe n'abanyamuryango bacu twabihuza rero tugasanga byanze ko duhurira muri salle dusanzwe duteraniramo buri munsi ni muri urwo rwego rero Noble Family Church yariyo toro tuyoboye na Women Foundation Ministries ministere twahisemo kugira ngo mwese inshuti zacu aba hafi n'abakure muzaze imiryango izabikinguye samoya z'ijoro itariki 31 kwa gatandatu imiryango izabikinguye abari online cyangwa se bari mu mahanga muri diaspora saa 3 live izabitangiye rero tufite flyer baraza kuyibereka mutumire inshuti zanyu ndabizi ko mudukunda cyane ndabizi ko ari mwe mudufasha kugera ku bandi tudashobora kugeraho uyu munsi nta gucyo twakwirata twirata Imana tukirata namwe mudufasha kugira ngo ubutumwa bukwire ahantu hose hari abantu udashobora kumenya ubutumwa posa atanga wowe udafashe iyo flyer ngo uyihe undi muntu cyangwa se link uyihe undi mu by'ukuri I can't wait to see you. Flyer and song or 12 baskets for 12 months. Ibitebo 12 ku mumezi 12 bivuga iki ni kuvuga ngo buri kwezi hari igitebo kirimo ubuntu hari igitebo kirimo basket hari igitebo kirimo sinzi ari igitebo cyangwa se ari bas ari igitunga ariko ni igitebo cya basket irimo favor irimo grace irimo anointing irimo everything. Amen. So buri kwezi hari ubuntu bw'Imana buzagendana nawe muri 2023 cyangwa se 2023 ukwezi kwa mbere kugeza ku 12 ubuntu bugeretse ku bundi ubwiza uva mu bwiza ujya mu bundi lo 31 mu bintu tuzakora declaration tuzavuga ijambo ry'umwaka wa 2023 turitangaze hanyuma niturangiza dushime Imana yabanye natwe muri uyu mwaka ariko tunashima Imana kubwo umwaka tugiye kwinjiramo bibiri ravuga muri Zaburi 65 ku murongo wa 11 mu cyongereza haravuga ngo you crown the year with goodness umwaka urawambika ukawambika ikamba ry'ubwiza ngo none kuri 12 mu kinyarwanda ndumva ari 12 ngo ufata umwaka nk'uyu tugiye kwinjiramo ngo ukawutakisha ukawambika umwaka ujya wambara rero amavuta yambika umwaka grace yambika umwaka ngo umwaka urawufata ukawambika ikamba ukawutakisha ikamba ukawambika ikamba rero uriya mwaka tugiye kwinjiramo Imana igiye gufata uriya mwaka ku buzima bwawe iwutakisha ikamba ryiza cyane kugira ngo uwutangire mu mbaraga burya uburyo utangiye umwaka iyo umwaka wambaye hari icyizere cyo kuzawurangiza wambaye rero uburyo utangiye umwaka nshuti yanjye bifite imbaraga mu buryo uzagenda muri uwo mwaka uzaze rero usangire n'abavandimwe ari kuze tubane imbere y'Imana kuko nta hantu waba heza nko ku imbere y'Imana tuyiramya Imana ibaho umugisha cyane. Amen, amen, amen. Apostle tugana kumusozo. We are very very excited about the communication muduhaye.
muzaze nkuko apostle dutumiye communication asa kubikora that year the 2023 it's crowning with goodness amen nibaze kwa umwaka ufite crown wow amen can you imagine amen. Crowned amen. By goodness amen wow. Ibaze nta bari crowned amen. By death ntabwo ari crowned nabyishe nabivanze indimi ariko ntabwo ari crowned ntabwo umwaka wambitswe urupfu ntabwo wambitswe agahinda so ugomba kutangira uziko ari umwaka wambitswe ikamba amen can you imagine amen. Wow ni portion ya wow amen apostle mudote ishyari ryiza ryo kugira ngo tuzahabe ariko tugana ku musozo turacyafite amasaha make kugira ngo uyu mwaka urangire hari message mushobora guha abantu bari kubara aya masaha sigaye kugira ngo tugere ku itariki 31 message yego message ni ya indigide ndumva ashaka kubabwira ko ari umwaka ugiye gutakwa ndumva muri Mariko 14 uhere kuri 13 kugeza ku 14 Yesu yabwiye abigishwa bi arabwiye ati nimubona mujye mu mugi uyu mwaka reka mbabwiye mureke tujye mu mugi witwa hariya muri convention no tugomba kuba ati ni mujye mu mugi Yesu ndamukunda cyane ntabwo yabwiye abigisha ngo mujye mu cyaro ni mujye mu mugi hanyuma ni mumara kujya mu mugi sasa murabona umugabo ufite ikibindi ufite ikibindi cy'amazi follow that man bene that kintu numva nakubwira kuri uriya mwaka ntabwo ari umwaka wo gupfa kugendera mu kigare ntabwo ari umwaka wo gupfa kuvuga ngo ndahagurutse birabaye uriya mwaka uribwo global awakening urimo global awakening urimo gukanguka bisa nkaho bivuye kuri person bikaba nkaho bibaye global ariko urimo na divine connections zigomba gukuraho divine zuma gukrea divine disconnections nivuga ngo nubwo hariho ibintu byinshi tugiye gukonekta nabyo muri uriya mwaka ariko biradusaba kugira ijisho ry'ubuhanuzi n'amatwi y'ubuhanuzi kugira ngo menye ngo iki gihe kigoye nubwo kirimo favor y'Imana nubwo kirimo amavuta y'Imana nuhe muhanda ngomba gucamo ese ndakurikirande ariko Yesu araborohereza aravuga ati mukurikira umugabo ufite ikibindi uriya mwaka ntuzagendane n'umuntu udafite ikibindi cy'amazi umuntu ufite ubuntu bw'Imana muri we umuntu ufite imigambi itakurimbura umuntu ugomba kugeza ahakwiriye umuntu ugomba kuguhuza nibikwiriye bakurikiye umuntu ngo abageza arababwira ati nimukurikire umuntu arabahuzana owner arabahuzana owner of the house ngo follow that man after a jar of water after after ikibindi cy'amazi nimumukurikira ngo muraza kugera mu nzu umva makuru iyo nzu ngo iyo nzu muri bugeremo icyambere ngo muraza kubabwira ngo teacher umwigisha wacu umuntu ufite umwigisha ni uzanesha muri uriya mwaka Yesu yaze mubabwire ku mwigisha wanyu doc I'm your teacher mubabwire ngo umwigisha wacu arashaka ahana ari bugaburire igaburo ryera nabigishwa bi so binjiye muri iyo nzu ngo babahe cyumba kiri furnished can you imagine kuba ngo ugomba kuzarangiza uriya mwaka ibintu byawe biri furnished ibintu byawe byuzuye bimeze neza so kugira ngo uzawurangize ufite amashimwe ugomba kumenya ndakurikirande ndacahe ibintu bigiye guhindagurika hagiye kuba makuru menshi nca mugongo muri uriya mwaka harigiye kuba intambara zitandukanye zimwe zigenda zihaguruka hirya no hino ku isi abantu biringiye ibihugu bikomeye bimwe bizahungabanwa ariko muri ibyo bihugu nyine hazaba harimo ubuntu bw'Imana aho hantu nyine hazaba ari amahoro nivuga ngo Imana igomba kugushakira inzu iri furnished inzu yitwa ubuntu inzu yitwa inzu uzaboneramo amahoro igihe abandi bayabuze so nukuvuga ngo rero dukeneye ko abantu bakanguka bakamenya uwo bakurikira uwo bagendana naho berekeje murakoze cyane amen murakoze wow mwabyumvise rero apostle abitumiriye ariko twagira ngo tukubwire ngo nawe udufashe gutumira ubwire umuntu wese udafite linye ya rotrante itariki 31 ngo linye iri kuri convention ni samo yaza umugoroba imiryango ikinguye ku bantu badukurikira online muzatangira kujyaho saa 3 za nimugoroba saa 3 z'ijoro amen apostle zaba hari pasa zaba hari nange nzaba hari mugoroba mwiza abaririmbyi bacu bazaba hari n'abandi baririmbyi batandukanye burya tujya tugira abaririmbyi benshi b'inshuti zacu niyo mpamvu kenshi hano kudakuberekana ku maflyers kuko baba bisanzuye iyo bari muri Noble no muri Women bahafata nk'iwabo abo bose rero turi kumwe nabo kandi n'abandi bantu batandukanye ariko ikintu kitunejeje no kubana n'abanyetorero twajyanye muri uyu mwaka tukaba turangije hamwe ndangije umwaka nta mu Kristo nshinguye amen so ntabwo nareka kutabishimira suko abakristo batafushije ababo harababuza ababyeyi harababuza abatware harabari mu bihe bikomeye ariko
ndashimira Imana ko ijambo yatubwiye muri 21 jours n'ukuri tubonye risohora kuba tutagiye rusoro gushingura abantu ni benshi babateranye ariko kabone umwaka urangiye turashimira n'abadiaspora kuko uyu munsi ntago dufite itorero riri hano gusa dufite n'itorero muri diaspora ndashimira Imana ko mu bintu bitangaje byabaye muri uyu mwaka diaspora nayo irimo rero namwe online members e-church we can't wait to be with you Imana ibahe umugisha murakoze apostle murakoze cyane